Uyu mugore n'umutima mubi yagiraga, yafashe umwana amuzingazingira mu gikapu, arangije anaga mu modoka itwara imyanda. Nyagasani, urebe! Umugore yafashe umwana anaga mu modoka itwara imyanda, mu yindi myanda. Umugore asigaye yishimye ati: "N'ubundi ndagukize, ndakurokotse, watumaga najya kwiryohereza, watumaga nabona undi mugabo, watumaga najya mu bandi." Kumbe umugore ngo umwana yatumaga ngo atajya mu bandi ngo ase neza, aba aramujugunye mu myanda. Nyagasani, nta kindi bakoze, umwana bamutwaranye n'imyanda. Umugore asigaye yishimye. Barakwereka abageze hakurya babonaga imyanda. Bakimara kuhagera, umugabo wabonaga yuko ari kureba mu bikapu arebamo utuntu tuzima, agiye kubona abona igikapu kiri kwinyeganyeza. Nyagasani, urebe filime neza! Umugabo byaramurenze, atangira kwikora mu maso ngo arebe neza nimba ari byo koko ibintu ari kubona. Umugabo nta kindi yakoze, wabonaga ko abyishimiye. Umugabo yarahindukiye, birabanza biramugora kubyemera, arahindukira, agiye kubona abona akantu kari kwibarangura mu mufuka. Nyagasani, umugabo nta kindi yakoze, yakozeho gakeya ngo arebe, atangira gupfundura gake gake, ubona ko ubwoba bwamutashye, arangije abateruyemo agahinja. Nyagasani, disi wa mwana banazemo ntabwo yapfuye, ahubwo aracyari muzima. Wa mugabo nta kindi yakoze, atangiye kumusimbagiza, atangira kumwishimira, ubona yuko wagira ngo ni umwana we, ameze nk'uwo yari yarabuze. Witondere filime urebe neza, uraza gusobanukirwa. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe. Kumbe hakuno nutugaruke, hari umugore wakundaga kuza ku mugezi, hari ibintu yakundaga kuza guhebukira. Barakwereka yari ari kwibuka, yari ari kumesa, umwana ari mu ibasi mu myenda, nuko ibasi nuko yagiye. Ibase yari irimo umwana yaramucitse mu mazi, umugore yarahagurutse arirukanka, ibase iramurengana. Nyagasani, wibuke neza, iriya base yari iteretsemo umwana, umugore nawe nuko yirukanse inyuma y'ibase, ibase nayo nuko yagiye. Umugore nta muntu wari uri hafi y'umugezi ngo amutabare, umugore nuko yasigaye ari kurira, umwana we yaramucitse. Kumbe urebe neza, uriya mugabo umwana atoye yagize ngo ni uyu nguyu wagiye mu mazi, kandi umwana ni wa mugore wamujugunye. Nyagasani, umugore yakundaga kuza buri gihe, yahibukira ibyo yahakoreye bikamurenga akarira. Barakwereka wa mugabo wacyuye ka kana agakira iwe mu rugo, ageze iwe mu rugo atangira guhamagara umugore ngo: "Dore wa mwana namuzanye." Kumbe urebe neza, uyu mugabo agize ngo ni wa mwana wa wundi wagendeye mu ibasi akamucika, agize ngo ni wa wundi wagendeye mu mazi, kandi si we nimba bakurikiye neza. Uyu mugabo nta kindi yakoze, yafashe akana agatereka ku buriri, agaha n'uturabo. Uyu mugore ni wa wundi twabonaga, ni umugore w'uyu mugabo, avuye kwibukira ibyo yakoreye ku mugezi, akigera hano yaricaye, akimara kwicara hari ukuntu yirebye inyuma ho gatoya aba ahasanze umwana, atangira kwikanga. Ibintu biramurenga, umugore yagize ubwoba cyane, aravuga ati: "Umwana wanjye ko namutaye mu mugezi ageze hano ate?" Umugore byaramurenze, agiye gufata akana karamukundira disi. Yoo! Yafashe akana, umugore arwara isereri, yibuka amarira yarize, yibuka ibihe byose yanyuzemo, umugore byaramurenze. Ukurikirane akantu ku kandi uraza gusobanukirwa. Uyu mugore nta kindi yakoze, yahamagaye umugabo we ngo aze arebe ibibaye. Umugabo we yari yabyishimiye cyane kuko yari yatoraguye akana, umugore we ntabwo ari kubyumva, ntabwo ari kwiyumvisha ahantu uyu mwana avuye. Umugabo arisobanuye ati: "Rwose uyu mwana namukuye mu modoka, yari ari mu gishashi mu myenda cy'imyanda, ubu wasanga ari nk'umuntu watoraguye imyanda akaba yarayishyizemo." Umugabo yarisobanuye, umugore yakumva ahantu umwana we yaturutse, umugore akarira bikamurenga, akibaza ati: "Ese ageze aho ngaho ate?" Umugore nta kindi yakoze, yakomeje kubaza umugabo amutoteza, amubaza ahantu umwana yaturutse. Umugore yarabyemeye, atangira gushimira umugabo ati: "Wakoze ni ukuri, wakoze igikorwa cyiza chéri," ati: "Ibintu unkoreye uno munsi noneho biratangaje." Umugabo nawe byaramurenze cyane, nawe ntabwo ari kubyiyumvisha ahantu yakuye umwana we, nuko akana bagafashe barangije baragaterura batangira kukishimira, kumbe disi bagize ngo ni akabo kano kana, kandi nimba wakurikiye neza uyu mwana ni uwa wa mukobwa wamujugunye. Nyagasani, wowe turebe filime uyitondere. Akana nuko batangiye kujya bakitaho, bakajya bakarera neza. Akana bakazanye ahantu mu kibuga baza gukina, urebe neza. Batangiye gukina umupira, bakazajya bagakinisha, bari kugakinisha disi bagize ngo ni akana kabo. Kumbe hano hari umusaza n'umukecuru bari barimo bararangisha umwana bafite ifoto ye. Urebe neza, ukurikirana akantu ku kandi. Bari bafite ifoto ye, barangije babona umwana hakurya barirukanka, bari babonye asa n'uwabo. Nta kindi bakoze, baraje baramuterura. Bakimara kumuterura, abangaba nabo birabatungura, ati: "Uyu mwana wacu mumujyanye hehe?" Umugore yatangiye kubabaza ati: "Umwana wacu mumujyanye hehe?" Umugabo we nawe, kubera ko yari azi ahantu umwana yamukuye, yatangiye kubasobanurira ahantu umwana yamukuye. Umugabo we, kubera ko yari azi ahantu yamukuye, yacishije makeya arababwira ati: "Nibanze mutwereke ifoto ye nimba ari we koko cyangwa ari uwacu." Nta kindi bakoze, bamweretse ifoto. Akana nuko abakecuru n'abasaza bagatwaye, wa muryango wo usigarira aho. Kumbe barakwereka hakuno ino wa mugore ajugunye umwana yari ari kumwe n'umusore. Nyagasani, urebe neza, yari ari kumwe n'umusore agiye kongera gusezerana, yabonye undi mugabo. Nuko haza umugore wari ufite akantu kameze nk'agatwara imyanda, araza arabagonga. Nyagasani, umugore atangira kwivovota: "Ikanzu yanjye wanduje urayimesa." Umugore atangiye kumutera amagambo, atangira kumuteragura amagambo. Undi mugore aravuga ati: "Hano uzi ikintu kirimo?" Ati: "Ntabwo mbizi ikintu kirimo." Umugore barapfunduye, bamweretse umwana we. Umugore yarikanze. Nyagasani, umugore nta kindi yakoze, yarikanze. Umugabo nawe aramubwira ati: "Wowe ni gute wajugunye umwana? Wowe ni gute wajugunye umwana, noneho ukaba ushaka ko njye nawe twabyarana?" Umugore nuko bamubwiye, wa muryango nawe wahise uterana, baza guteranira n'umugore, baramubwira, bamusobanurira n'ukuntu yajugunye umwana, n'umugabo anamusobanurira ukuntu yamuturaguye mu myanda. Uyu mugore byaramurenze. Nyagasani, kandi urebe neza, yari agiye kongera gusezerana n'uno mugabo. Umugabo aramubwira ati: "So na wambyarira wowe kandi mbona ujugunya abana?" Umugore nta kindi yakoze, umugabo yaramutayemo. Umugore yaramupfukamiye, amupfukamiye, umugabo nta kindi yakora, kubera yuko nyine umugabo yabonye umugore w'imico agira, nuko yamutaye. Umugore asigara ari gutukana ngo: "Ni gute ubundi mwebwe munyiciye ubukwe? Ngo mwebwe muranyicira ubukwe nkande?" Umugore ubukwe bwe barabwishe. Bakimara kubwica, umugore yararize, nta kindi yakoze, byaramurenze. Umugore yararize, nta kindi yakora, azize kujugunya umwana we. Umugabo we nawe nuko amucitse, nuko karangiye. Ndabakunda cyane, mukande subscribe.